Yes, reka mfata no mwanya nongere nshimire mwese wamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda updates mboneraho no gukomeza kwifuriza ibihe byiza kuri udukurikirira hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse namwe mwese mudahwema kutwereka ko mubana natwe muri iryo no mu bice bitandukanye by'isi yose ngangomeje kugenda nizera ko Imana ibikomeje kugenda ibarinda ndagira ngo rutwihuse cyane tugaruke ku kibazo cyo bita Ben Rutabana aho kuri ubu ngubu cyamashije gufata indi ntera n'inyuma yaho bimaze ibintu bivugwa ko yaburiwe irengero ababyishye inyuma arabo muri RNC ndetse n'urwego rushinzwe ubutasi rwa Uganda CMA ibingibi rero bikaba byatumye umuryango wa Ben Rutabana noneho witabaza inyiko aho wareze RNC ndetse na CMA urwego rushinzwe ubutasi mu gihugu cy'u Bugande ndetse ku buryo burambuye nabyo tugiye kuba tugenda tugarukaho tureba ikiganiro kirambuye abo mu muryango tibagiranye na recipe info turaza kuba tugaruka ku magambo atandukanye batangaje ubwo banavugaga ko bidasubirwa bamaje kwitabaza ubutabera kugira ngo aribwo bujye mu kibazo cyabo n'inyuma yaho kandi kimaje gufatira indi ntera nakwibutsa ko tukugezeho nani makuru atandukanye haba muri politique muri showbiz sport umenye imyidagaduro nani menshi atandukanye ndetse wifuza kubana natwe biroroshye cyane wari uhanditse subscribe hasi mu magambo atuguruka hakanda ubundi tukimara gutunganya inkuru zacu ukajya uwambere mu gutusibona kokanye reka twihuse ku buryo burambuye turebe byinshi bitandukanye byerekeye iyi nkuru ya Ben Rutabana kuri ubu ngubu byavuye mu magambo hirwa gatangazwa mu bitangazamakuru ndetse n'amajwi atandukanye ya umuryango wa Ben Rutabana bigashyirwa noneho mu nyiko nibashiki ba Rutabana kuri ubu ngubu bakaba bamaje kugeza RNC ndetse na CMA mu nyiko ngo basobanure ibijyanye n'ibura rya musaza wabo Ben Rutabana ibura rya Ben Rutabana rikaba rikomeje gukora akaduruvayo kari gasanzwe muri RNC dore ko komite yazo hirya no hino ziri mu nduru ari nako izindi zigenda zisezera ku bijyanye n'ibyo zari zishinzwe muri rino shyaka rya RNC ubwo abagize umuryango wa Rutabana bagiranaga ikiganiro na Recipe Info bashikibe aribo Adeline Mukangemanyi ndetse na Emerance Kayijuka bakaba baragaragaje agahinda kenshi cyane batewe n'ibura rya musaza wabo Benjamin Rutabana mu ijwi ry'ikiniga Madame Kayijuka bakaba yaravuze ko ubwo Rutabana yageraga muri Uganda yakiriwe na bamwe mu barwanashyaka ba RNC ndetse n'abayobozi mu ngabo z'igihugu cya Uganda UPDF ngo nyuma y'iminsi itatu kandi ubuyobozi bukuru bwa RNC bwasabye umuryango wa Rutabana kwihangana ndetse no kureka kugerageza kuvugana nawe kuri telefone kuko ngo ari byo byiza kubw'umutekano we usesuye ngo ibyiza nuko bareka gukomeza kongera kumuhamagara ndetse akaba ayangaya akaba ari amagambo yandi amenyekanye ni nyuma y'igihe kinini Ben Rutabana akomeje kugenda ashakishwa ngo iki kandi kikaba ari kimwe mu byo ashingiraho ahamya ko ishyaka rya RNC neza aho musaza wabo ariwe Ben Rutabana Kayijuka kandi akaba arakomeje avuga ko ikindi kigaragaza ko RNC izaho Rutabana aherereye ngo nuko nyuma yitangazwa ryibura rye ngaho guterana inama bashakisha uyu musaza wabo ngo ahubwo RNC bateranye bamwirukana ku mwanya arasanzwe ariho muri RNC ibi ngo kandi bikaba bifatwa nko kudaha agaciro ibura rya musaza wabo Ben Rutabana cyangwa se ngo kwanga guta umwanya mu kumushakisha kandi bari bazi aho aringa ibyo nago byari gutuma birwa mushakisha baza hari akaba ari nayo mpamvu aho kugira ngo baterane bafasha umuryango we kumushakisha bo ngo bateranye ahubwo bamuhagarika kucyo yarasanzwe akora muri RNC Madame Kayijuka akaba arakomeje avuga ko kandi bafashe icyemezo cya nyuma cyo kugana inyiko mu magambo ya Kayijuka akaba yakomeje agira ati ubu ngubu twamaze gushyiraho abanyamategeko badasanzwe ndetse kandi babahanga expert lawyers ko bagomba kandi gukurikirana ikino kibazo tukamenya neza aho Ben Rutabana aherereye ati kuko ubu ngubu muri RNC icyo tubona ni rules to rules Madame Mukangemanyi Adeline nawe mu ijwi rituje kandi ryuje agahinda ahamya ko kuva musaza we Rutabana yaburirwa irengero umuyobozi wa RNC Kayumba Nyamwasa ngo yakomeje kumubuza gushaka kumuhamagara kuri telefone amubwira ko ngo ahari ari mu kazi kandi ari byiza kutamuhamagara ngo kubw'impamvu z'umutekano we
nawe mu magambo yakaba yakomeje agira ati hagati y'itariki 2 n'itariki 3 gushyingo nashakishije nimero ya Kayumba Nyamwasa kuko igihe cyari kibaye kinini yarambujije ndetse kandi yaramumurije ambwira ko impamvu rutabana tamvugisha ndetse atavugisha abana n'umuryango ngo ari kubwo umutekano we atariko araho nta kibazo atari mu kazi ka RNC ati gusundi bazimamvu abamuri hafi bataduhereza makuru ye ati nange natangiye kugenda nyira impungenge kuva icyo gihe Ntwari Frank umuhoza w'ikorwa w'urubyiruko mu ishyaka rya RNC nawe yari muri kino kiganiro ahawe ijambo n'umunyamakuru yatangiye avuga seka bivanzemo no kuninura aho yakoresheje imvugo yo kwishongora ku byavuzwe na bashiki ba Ben Rutabana Icyo giye mu magambo yagize ati ati namwe mwibaze RNC yabifunze umuntu nka Ben Rutabana imuziziki cyangwa se imubaziki ati izo rero ni inkuru zibazanditswe n'ibinyamakuru bya Kigali ati kindi rero mwatekerezaho nuko Rutabana yari yaratangiye gukorana na Rudy Urunana aya yose ni amagambo yavuzwe n'uyu nguyu Frank Ntwari ati siwe wa mbere rero wazimye avuye muri RNC Ati kuki uyu Ben Rutabana we kurirwa irengero byafata intera nk'iyi ngiyi idasanzwe ati kandi hari n'abandi benshi bagiye baburirwa irengero bo ntibavugwe gutya ndetse uyu Frank Ntwari we agakomeza yemeza ko Ben Rutabana ataragiye mu kazi mu gihugu cy'Uganda ko ahubwo ngo yagiye muri gahunda ze ati kuko si umukozi wa buri munsi wa RNC ngizo nshingano kandi harabazifite ngo bityo rero kuba yabazwa ishyaka RNC nta gaciro na gato ya bigifite ngire ngo murumva ko aya magambo uyu nguyu Frank Ntwari yavuze yaje avuguruza ayo umuyobozi wa RNC Kayumba Nyamwasa yari yaravuganye na bamwe mu bagize umuryango wa Ben Rutabana bizeza ko baza hari ndetse kari muri gahunda z'akazi uyu Frank Ntwari we rero aza avuguruza ibyo Kayumba Nyamwasa ari yavuze ibi binyuranye kandi nibyo umuyobozi wa RNC Kayumba Nyamwasa yatangarije bashiki ba Rutabana aribo Mukangemanyi ndetse na Kayijuka aho yababwiraga ko Rutabana ari mu kazi ka RNC ko kandi bareka kumuhamagara ku mpamvu z'umutekano we ndetse uyu Frank Ntwari akaba yaremeje ko mu busanzwe ngo atajya agahuza ibitekerezo na Rutabana ko ngo iyo babaga bari mu nama ngo akenshi wasangaga barimo guhangana ibyo byose rero bigenda bivuguruzanya nibyo umuryango wa Ben Rutabana wanze kwihanganira ufata umwanzuro wo gushaka abahanga mu by'amategeko cyangwa se expert lawyers ndetse bemeza yuko kuri ubu ngubu bamajije kugeza ikirego cyabo mu nkiko aho batanze ikirego barega RNC ndetse n'urwego rushinzwe ubutasi mu gihugu cy'Ubugande ari rwo CMA bidasubirwaho rero ngira ngo murumva ko ibintu byamaje gufata indi ntera reka tutegereze turebe nimba koko ibi ngibi cyangwa se n'umwanzuro bafashe hari icyo uzageza hari icyo uzatanga kubijyanye niburirwa irengero ry'uyu muhanzi wamenyekanye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino ariwe Ben Rutabana wabarizwaga muri RNC kuri ubu ngubu akaba yaraburiwe irengero ndetse amezi atatu yose agiye kwihirika akomeje gushakishwa nawo muryango we byinshi byaravuzwe mwagiye mu byumva kenshi reka dukomeze dutegereze natwe gatanu kuri gatanu amakuru tuzakomeza tugenda tuyabagezaho mukomeze mugire ibihe byiza nge nagaruka mu kanya gatoya nkomeza mbabwira abandi bamaje kuva muri RNC bidasubirwaho ibyo byose ni mu kanya mu nkuru zacu ziri imbere Imana ikomeze ibarinde